b'ibisenzegeri cyangwa se badafite ubwenge bapayutse. Ntabwo mpamya ko hari leta nimwe ibaho ishobora kugira ubwo bwenge cyangwa se ishobora kugira icyo gitekerezo. Guys, uyu muhungu rero bita Bosco mu by'ukuri gahunda ye cyangwa se papasi ye cyangwa se intego ye ni ugufata urubyiruko akarugumura, ni ugufata urubyiruko akarwangisha leta, ni ugufata bene gihugu akabumvisha buryo ki guverinoma y'u Rwanda cyangwa se leta y'u Rwanda cyangwa se leta iriho mu Rwanda ari mbi cyane, ariyo kwica abaturage cyangwa se kunaniza mu bwonko abene gihugu. Ndagira ngo ibi bintu dukwiye kujya duhaguruka tukabirwanya tukashyira ukuri ahagaragara. Mu by'ukuri babivuga bitwaje ko ngo ubuzima mu Rwanda bukomeye. Igihugu cyose kiriho kijya mu iterambere cyangwa se kiriho kirwana n'iterambere, ubuzima bugomba gukakara uko byagenda kose. Kandi ikindi cya kabiri, nta gihugu na kimwe muri iyi si gifite abaherwe gusa bose. Buri gihugu cyose kigira abakire kikagira n'abakene. Ibyo ni ku isi yubatse, niko imiterere y'isi imeze. Ibyo bintu rero nta hantu biba bihuriye no kuvuga ngo leta runaka ikandamiza abaturage, leta runaka inaniza abaturage. Ibyo bintu nta hantu biba bihuriye mu by'ukuri. Ubundi akamaro cyangwa se inshingano za leta ni ukugeza ibikorwa remezo ku bene gihugu, hanyuma nabo bagatekereza ibyo bakwiriye gukora. Leta y'u Rwanda igerageza kuduha umuriro, leta y'u Rwanda igerageza kuduha imihanda, leta y'u Rwanda igerageza kuduha internet ihagije kandi igera kuri buri muntu wese. Leta y'u Rwanda irwana no kuduha amazi mu buryo bushoboka bwose. Ibyo bintu rero igihugu iyo cyabikoze, mpamya ntashidikanya ko kiba kiriho kirwana no kugira ngo abene gihugu babashe kugera ku iterambere mu buryo bwiza kandi buboroheye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ikindi gikomeye, guverinoma burya igomba gukorera abene gihugu ni ukubahuza bakagira ubumwe. Leta y'u Rwanda irwana no kugira